Nongeye kwasura inshuti zanjye nizere ko mumeze neza aho muri mwese. Uyu munsi rero nabazana ikiganiro cyiza kivuga ku bintu byinshi abantu bajya bibaza mu buzima busanzwe, mu buzima bwa buri munsi abantu bibaza. Ese ni iyihe mpamvu ituma umuhungu muto cyangwa se umusore muto afata icyemezo cyo kuba yabana n'umuntu w'umukecuru cyangwa se umuntu umuruta cyane ushobora kubungana na mama w'umusore? Ashobora kuba afite nk'imyaka nka 28 mu gihe umugore afite 40. Urumva amamuta cyane, kandi akenshi nk'uko tubimenyereye mu muco wacu akenshi hari igihe usanga umugabo niwe wakabaye mukuru kurusha umugore. So rero hari impamvu arizo ngiye kukubwira zituma umusore koko ashakana n'umukecuru cyangwa se umuntu wamubyara umuntu umuruta. Hari ikintu hari impamvu ziba zamuteye ibyo bintu, kandi nzi neza ko abenshi murabyibaza ibyo bintu, murabyibaza mukibaza se ni ukubera iki, biba byatewe n'iki, ese bari abantu ni ubwoko bwabo, niko bameze, umukecuru se ni w'umuryohereza, niwe bigenda gute? So ngiye kubikubwira rero, ukurikirane ikiganiro urabibona. Ku bantu bashyashya rero ndabibutsa ukana subscribe, like, share na comment kugira ngo ibiganiro byacu byose bizacaho bijye bikugeraho neza nta kibazo. Nkomeje gushimira n'inshuti zacu dukunda cyane zikomeje kudusupportinga, mwege mu twandikira ku ma comments tukabona ibyo mwifuza, tukabona uko mwumva ibiganiro byacu, kandi mukana n'amashare ku yandi ma social medias kugira ngo ibintu bishobore kugenda neza. Ndabashimiye rero mwese, ndabakunda mu kwicyana ikiganiro. Uyu munsi rero nabazanye ikiganiro cyiza kandi nzi ko benshi bagikunda, kandi baba bafite amatsiko y'ibyo bintu koko. Ukabona umuhungu cyangwa se umusore akundanye n'umuntu wamubera nyina cyangwa se umuntu urutana mama we, ukumva afashe uwo mwanzuro wo kuba yabana nawe, ni ikintu kidasanzwe cyane. Njyewe nta nubwo ari ibintu bisanzwe, wumva birarenze, ni ibintu biba birenze, ni ibintu tuba byumvikana neza uburyo cyo umuhungu afata uwo mwanzuro. Kandi mu by'ukuri haba hari abakobwa benshi bamushaka, uwo muhungu aba ari mwiza, aba ari umuhungu ufite amafaranga, aba ari umuhungu ufite icyerekezo, wagera ahantu heza yabishatse, ariko ugasanga afashe umwanzuro nk'uwo nguwo. Rero abenshi mwibaza impamvu, nizo nje kubabwira impamvu ituma umuhungu cyangwa se umusore afata umwanzuro wo kuba yashakana n'umukecuru cyangwa se umuntu uruta nyina. Ni amafaranga nicyo kintu cyonyine kera kirabura abakurikiye. Umusore afata uyu mwanzuro rero bitewe akenshi mu buzima hari ahantu tuvukira, ugasanga umuntu avukiye mu muryango ukennye, nta kintu agira, nta kintu afite, arangije amashuri cyangwa se nta nubwo yize, akabura inzira ashakamo amafaranga, akazibura pe, kandi yumva yifuza kuzagira ejo heza, ariko ugasanga abuze uburyo ki yabigenza, abuze uburyo ki yakoramo ibintu bye. Rero afata umwanzuro atari we nawe ubyishatsemo, atari we yumva nawe bitamurimo, avuga ati nanjye kamfi kugenda, kangende njye gushakana n'uriya mukecuru, uriya mugore wabuze umugabo we, cyangwa se uriya mugore umaze igihe kinini ku isi nyine ufite amafaranga washatse ubuzima, agafata uwo mwanzuro nk'uwo nguwo. Ariko mu by'ukuri abenshi nk'uko babyibaza kuko atsinda urukundo cyangwa se nibwo bwoko buba ujya, ntago ari byo, nicyo cyonyine cyo cyamukuruye, ni amafaranga aba yamukuruye, ntago aba yakuruye nuko ngo yakunze uwo mugore, ntago aba yakuruye nuko yamukuruye mu mpuza bitsina neza ngo kurusha abandi ujya, ahubwo amafaranga, umutungo w'uwo mugore, ubuzima bashaka kubamo, kwifuza kwe, nicyo kintu cyonyine cyo cyatumye kwifuza tageraho, gituma afata umwanzuro nk'uwo nguwo wo kuba yashaka k'uwo mukecuru. Njyewe sinzi mwebwe muri kunkurikirana niba hari uwaba warabonye umusore wundi avuga ati ngiye mfashe umwanzuro ngiye kubana n'uriya mugore, uwo mugore nta mutungo afite, ari umukene, nta kintu na kimwe kera kirabura afite. Sinzi, ngiye kuva navuga ntabwo ndabibona. Wowe ushobora kwandika comment hasi ukabimbwira, mwandike comment mumbwire ati twege tubibona gutya na gutya nta kibazo, ikiganiro cyacu twese tugomba kuganira. Gusa ngiyewe nzi ko
nta kintu kirakirabura nta musore n'umwe wafata umwanzuro kujya gushaka umukecuru azi neza ko umukecuru nta kintu afite nta mafaranga afite nta kintu kimwakurikiye amukurikiye ntago bishoboka uwo musore rero ikizamukwereka nyanza azavuga ati ngiyewe mfashije umwanzuro ngiye gushaka ubuzima byose ndabiretse kuko akenshi uzasanga umuryango we ntago umushyigikiye inshuti ze ntago zimushyigikiye umuryango ukavuga se uyu musore bakuroze byagenze gute ko tubona uriya mukecuru aranduta ari mama wari kumubwira ati uriya mukecuru aranduta uriya muntu ugiye gushakaho bimeze gute na gutya wabiretse bakuroze tujye kukuvuza ariko ugasanga mu by'ukuri umuhungu arabyirengagije byose inshuti ze yamubwira ati wowe ntacyo uzimarira ufite umukobwa ugukunda wajya ugashaka uriya mukobwa iki akavuga ati reka reka akemera gusiga buri umwe wese agasiga buri inshuti ze umuryango we ntimwumvikane ariko akibona akavuga ati ngewe amafaranga y'uriya mugore amafaranga y'uriya mukecuru afite ngombe nyabone akenshi rero usanga niyo mpamvu yonyine ituma abahungu bafite umwanzuro nk'uwo nguwo ugayitse bakemera guhomba buri kimwe bakemera kuba batavuga rumwe n'umuryango wabo bakemera kuba batavuga rumwe n'inshuti zabo ariko akavuga ati ngewe ngombe mbona ari amafaranga rero akenshi adukoresha ibintu byinshi bitari byiza ikindi kintu nanone nakubwira umusore umeze gutyo nagera ku uwo mukecuru burya abantu bakuru abantu bakuze ni umuntu waraciye mu rukundo cyane ni umuntu waraciye mu rukundo cyane umenyereye iby'urukundo abizi kandi azi gutanga keya kandi nawe mu mutima we uwo mukecuru aba yumva neza ko uwo mwana ni mutoya aba yumva ko ari amahirwe yagize yamuprofise umwana uyifite imbaraga umwana umukorera imibonano mpuzabitsina akishima so rero wa mukecuru niwe wundi uzahakeye wa muhungu ku buryo uwo muhungu nta n'ikintu kindi azongera gutekereza ahubwo nawe bizarengera yamukunze kubera amakeya amuhereza umukecuru azamuhakeya amukorere buri kimwe wa muhungu atigeze abona kuri wa mukunzi we w'umukobwa kuko azamuhakeya yivanze n'amafaranga keya yivanze n'amafaranga iba ari nziza cyane umuhungu agenda cye abe neza kuko umukecuru nawe arabizi neza atamufashe neza yakigendera kuko ni umutipe ufite ejo hazaza ni umutipe ushobora gushaka undi girlfriend umukobwa mutoya bangana cyangwa se arutaho gato ariko kubera agiye kuba umukecuru nawe akoresha ibyo bwabaga kugira ngo amufate neza niyo mpamvu rero yageze kuri uwo mukecuru ntabwo yongera kwita kuri bya bintu byo kuvuga ati inshuti zanjye ngo zarandakariye umuryango warandakariye oya ahubwo we yibera aho ngaho akumva ko afite amahoro akumva ko buri kimwe ashaka bigatuma mu by'ukuri yumva nta kibazo abimuteye ibyo bintu rero iyo mpamvu niyo yamujyanye naho urundi rero niba wumva ko tuvuga urugero nkawe niba uri umukecuru koko ufite umuhungu mubana umurusha imyaka nka 20 cyangwa 15 uri mukuru wumve ko umuhungu nta kindi kintu kera kirabura cyamuzanye nta kindi kinagushakaho nayo mafaranga yawe n'ubwo butunzi bwawe nayo mafaranga wakoreye nta rundi rukundo afite abagabo hanze aha barahari mungana hari abagabo benshi mungana mwashakana niba uri umupfakazi hari abagabo benshi nabo bapfakaye mwashakana ariko apana kwica ubuzima bw'uwo mwana wa muhungu we nawe ukora ibyo ngibyo wumve ko uwo mugore cyangwa se umukecuru ashobora kwangiza ubuzima ashobora kuba afite indwara ashobora kuba afite ari ikindi kintu agushaka akaguha amafaranga yesava akayaguha akaguha icyo wishaka cyose akaguha amakeya ariko mu by'ukuri afite izo ndwara afite indwara yakwanduza afite akakwicira ubuzima kandi mu by'ukuri tuvugure ntabwo muzarambana ntaki kandi umuntu nk'uwo nta mwana uzamukuraho nta kintu uzamukuraho ntabyara kuko abenshi abakora ibyo usanga ni afite n'imyaka iri hejuru y'uko yabyara nk'uko umuntu ntazakubyarira ntazakora iki kwambara kurya neza gusa nicyo kintu cyonyine gituma imyaka ica ubuzima bwawe oya ahubwo ntabwo ari byiza amafaranga wayashakira mu zindi nzira kugira ngo ushakire muri izo nzira z'ibyo ngibyo naho ubundi rero abantu babyibaza bakavuga se uriya muhungu ni ukumuroga oya ntabwo ari uburozi ahubwo aba yakurikiranye umutungo w'uwo mugore kuko abenshi amafaranga aba yarabuze bashaka ubuzima bagashakira ubuzima aho butari hari ukuntu umuntu ashaka ubuzima akabushaka yicana bwa bundi yari asigaranye yandizira ko mwese mubyumva akica bwa bundi yari asigaranye akabushaka nawe ari kwihemukira yicana bwa bundi yari asigaranye ukabona ni wa muntu uri gukorana n'ibintu atabanje gutekerezaho abantu benshi nk'abo rero abahungu nk'abo usanga aragreta
nta mwana yabyaye ngaho aho kugindwara ahakuye gusuzugurwa kuko hari giye wa mugore na washaka no kumusuzugura mugiye bamaranye giye yumva ko yamufatishije kuko ati ubundi wowe waje mu byanjye nta kintu kiwazanye iki nibiki gutyo bikagenda gutyo so rero biba byiza rero iyo ushatse umuntu mungana mu kigero kimwe kandi utagendeye ku mutungo ko amafaranga ni ikintu gishira aho kugira ngo ugiye gushubana n'umukecuru ungana na mama wawe wangane n'umuryango wawe inshuti zawe zigucikeho ntago kiba ari ikintu cyiza ariko niyo mpamvu yonyine ituma abahungu bakora ibyo bintu nk'ibyo usoza rero nababwira ko abantu mwibaza icyo kibazo nzi ko ari benshi bibazaga se biba byagenze gute n'ubutunzi n'amafaranga uwo mukecuru aba afite cyangwa se uwo mugore utuma umuhungu mutoya w'umwana aba afite kugira ngo ibyo byose bibe afite umwanzuro wo kubajya no mu murenge nawe abahungu rero namwe mukora ibyo ngibyo cyangwa se abasore mwumve ko ntago ari ibintu bizima kuko uba wiyangiza ubuzima bwawe ntago ari byiza ugomba gushaka umuntu mungana ugashaka umuntu muri kigero kimwe nizere ko rero buri wese yazo yari afite gikemutse hari ikindi kintu ushaka kumbwira comment hasi nta kibazo nazara kutambi gusobanurira bye bye murakoze nawe utaha ndabakunda cyane.